kamateri nkuru yego y'umukobwa mwiza yibera mu cyaro kandi yaciye ibintu abasore baramukunda ariko abakobwa ntibamwiyumvamo ngo bamwitumwibone twatemba neso nicyo mukundi mva no musoro uririmba indirimbo nziza kuburyo nje niyo arafite she na wamushira ku buri munsi nazaye nirwa muririmbira nese ufite she ubaye ufite she nyine munabana ari umugabo King James akugwa kamukunda wagenda agukunda ankunda uwo ngo akaba ati joyeuse nkugire umugore wanje umugabo wamuta so yabimbira nange naba nitonze gushaka yehe abase nabati hoyehe abaminista bati hoyehe abanyarwanda bati hoyehe urubyiruko tuti hoyehe abase nabati hoyehe abaminista bati hoyehe nayindi ntore tugiye gutora nayindi ntore dushaka gutora usibye intore Paul Kagame n'umubyeyi banyarwanda hayego we ni mu mutore banyarwanda amenye impfubyi banyarwanda hayego we amenye indushyi banyarwanda rusizi hoye inyamasheke hoye ngo ni mu majyepfo niyo nigeze kareka witubeshyera Mwese mujyana iki ngarama nagari igare umva mwe mutwara iki se kwe tujyana ibintu byose haba matera bitewe n'urukundo mufite wajyana igare nyine ni nk'ibi kimwe mutwara ko tujyana imodoka ariko ye imodoka subwi igare n'ubwiza nagari igare nagari igare umusa wakigaragaje ariko ko watubeshye wazanye umuntu ariko baba wabariye koko umva ngambo ngo ndamukunda ndanamufana nyine umukunda urera ukunda niyo ndirimbo yose ukunda aho nkunda indirimbo bita igitekerezo ngakari ndiyumvamo mitani yemeza kugukunda nindi jemo sindage nunda igitekerezo cyanje hayiye mama nguko igitekerezo cyanje Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me again. So, utakora subscribe, I kore share and nibyo byiza comment. Ngo se wiganye. Torewe. Ndamya ko mwamanitse amaguru ku yande. Yo, zira ndi ugisho. So. So bavuri guse. Ngarukanye na Vava se ya mazina wamwizwe nayo bajye Valentine ari bari mushimiye imana niko se witwa abijuru Valentine irindi rya gatatu nyirasengi yumva Valentine nyirasengi yumva Vava su gambere ariko none yatuzaniye undi mukobwa nawe ndajya umuzamwakire nkuko mwakiriye Vava sibyo ishobaye kuri kwera kuri none ndakubwira njewe naho muri mwebwe naho turi ubu ngiye mbonye umuntu wapfuye numva mbabaye n'ukuri nk'abafana mwe pasta mutesi we wihangane ni ukuri wihangane wabuze umuntu ukomeye wihangane mbega ubwo kubura umugabo uzi inkuru igihe yasohokeye vava yapfuye hashize ngiye wirambabaje ubu ngubu iyo nyuze ahantu habaye impanuka sinshobora kugenda mbere sitageze cyangwa polisi ubwo niyo mbonye nk'umuntu maze umuntu mwizaho Yo mbaye umuntu mwiza yapfuye ndababara bushize musaza wa Sandrine arapfuye birambabaza pe Sandrine we wo kugasara ubu ni nge usigaye sakoze nge we nimuzarire nukuri ko imana nimuzarire kandi nimuzajya mwibuka ibibi nakoze muzibuka ibyiza gusa ibibi muzabireka Neza baba babura kurira gute kandi nawe uri umuntu nukuri muzihangana nimuzarire nukuri hari gihe majya ambwira atari ko muko ati nimfa ntuzarire Ni nanjye ni ngenda mbere ntuzarire nyine. Nago ari se mama wawe pfu. Kandi uzamperekeze nago arira. Na ntarambira nyine ngo sinzarira ariko ntibibura. Reka twakire. Twakire umutumirwa wacu uyu munsi. Musabanye mwihangane.
tugwaye ikaze ndi kubona vavu yatangiye avuga eh murakoze cyane nishimiye kubana namwe ngeze murakoze cyane nishimiye kubana namwe subu habeshi sibanzira subwa mbere bambonye kuri social media ariko ndongera mbibwira amazina yanjye bwite nitwa Irareba Joyeuse nkaba nkunda umuhanzi witwa King James ndamukunda cyane ni umuhanzi uririmba indirimbo z'urukundo zijyana abantu muri romantique nawe uri romantique nago ndi romantique nese King James umukunda nk'umufana cyangwa umukunda nk'umukunzi umuntu wakunda nyine oya nabo aramutse akwemereye nago umukunda yuko nse afite umugore nta mugore afite umusa wakigaragaje ariko watubeshye wazanye umugore ariko baba wambariye umugore umva ngabwo ngo ndamukunda ndanamufana nyine umukunda urera ukunda niyo ndirimbo yose ukunda aho nkunda indirimbo bita igitekerezo ngakari ndiyumvamo mitani yemeza kugukunda King James ndagwe nkunda igitekerezo cyanje haye mama nkuko igitekerezo cyanje musa wakigaragaje uzongera uvuga ko namukobwa ufite urakunda nyine yari abantu benshi bambwiye ngo ese niba umukundira ngo tubwe inyinya ufite urumva ngo nanjye mfite ngo wafite inyinya ngo nanjye mfite inyinya nose uramukundiye mva aririmba indirimbo nziza cyane z'urukundo na yayindi ariko ngo yo mu gasisiro niba ari mu rusisiro no irimba yayindi yo mu gasante rarazwi abantu bose arazwi agenda muri kudasira agenda muri kamateri nkuru yego y'umukobwa mwiza yibera mu cyaro kandi yaciye ibintu abasore baramukunda ariko abakobwa ntibamwiyumvamo ngo bamwitumwibone girira amafiriti gusa ndashaka gusangira nabo basore bose bibabo basubiza ijambo arije gusa nzabitekerezaho mbese ko mbona vava zikoroshye oya vava impamvu nawe aramukunda azaziririmbira muri studio nawe arambwiye ati ndamukunda nicyo kintu kinzanye si byo nkubwira ukuntu nkunda King James ariko ndikumva vava kurusha indirimbo oya ntago azindushe rega burashyiramo akantu k'agapoze mo gato Ikorari. Oya, kandi ngo nguri romantique kandi ndi bose. Nuko ubarariza ahubwo. Wariza wagagaye. Watemba. Nese wo nicyo wamukundi. Mfa, ni umusore uririmba indirimbo nziza. Ku buryo njye niyo araba afite shere na shana. Wa mushira ku. Buri munsi nazaye nirwa muri rembo, muri rembo. Nese ufite shere ubaye ufite shere nyine muna bana ari umugabo King James akugwa kamukunda wagenda. Agukunda. Ankunda. Ubwo akaba ati Joyeuse nkugire umugore wanjye umugabo wa muta yabimbwira nanjye naba nitonze gushaka yabikubwira abimbwiye nese ubundi wowe umubonye wamubwira iki njye mubonye se cyane namubwira ikintu kimwe gusa iki asiko numva uzakimbaza ubu mu kiganiro kindi ngo muri kurangaza ubutumirwa Vava, hari indirimbo mwambwiye mufitanye we na Joyeuse. Iyo ndirimbo byaje gute ni iyihe? Muradusohora ryari? Murayitwereka ryari? Umva, iyo ndirimbo rwose kambona gushimira Imana yarakoze pe. Yarakoze kugira ngo uzabe uri mu cyaro uvuge ngo uzagera i Kigali ngo uzakora ngo indirimbo. Njye nahereye mu bwana bwanjye. Niga imigongo wo kuba umuhanzi. Najya mu masidiyo najya kubaza ko basohora indirimbo ngo ni za miliyoni yagwa mu kizu. Miliyoni si ndayibona n'ahantu irambitse n'umunsi n'umwe pe n'uwagerageje kuyinyohereza abanje kunyohereza 170 arongera anyohereza 400 nese uyabika n'ibyari kuvamo yuzu bivamo iki najya kubaza mu wasitidiyo atumva niba udafite miliyoni ubwo nta kintu uravuga wari ugiye muri iyo sitidiyo izitidiyo zose uzizihenze haba kwa element n'ahandi kwa element wagezeyo mbwira imana rero mana uzambabarire uzamura abahanzi uzankoreshereza indirimbo niyo zaba ari ebyiri cyangwa niyo zaba ari eshatu z'iki z'amatora
ugomba aho ngaho nyikamembe hose nkumva zirahenze ariko nshimye imana yuko ejo menya nzasuhuriya gatatu y'amatora ubwo rero Yesu nase bubahwe aho bari mwijuru n'ukuri Yesu n'ukuri ku imana yigurira akantu nanjye ngurire kuko n'umusore w'umuhanga pe yo mugurire yigurira akantu kandi nanjye ngurire Ari se gukunda kuvuga Yesu nk'uwamubonye ngura umusore ngura waramubonye njye ndibara umusore ndibara umugabo ntubimbaze icyo nsiyo nuko igitsina gabo urumva mwazira urumva bamwambitse urubindo bamushyize aba makamba y'amahwa izo ni inkuru zo muri birati tuzu wari we kugeza nisa ari mwambitse urubindo ariko hari hose mwijuru nukuri yigurira akantu kandi nanjye nguri kunawe ukunda kugurirwa kuburyo na Yesu yazahagura byeri kuri mahari yari bugure yanaguze nanjye rero yigurira akantu nanjye ngurire ubwo rero nyine yubahwe ubwo ejo nzasohoriye gatatu nyine wasoranye na nuzi na zwa munyarwanda hoye munyarwanda hoye Yesu abanyarwanda bati hoye urubyiruko tuti hoye abasena bati hoye abaminisita bati hoye abanyarwanda bati hoye urubyiruko tuti hoye abasena bati hoye abaminisita bati hoye nayindi ntore tugiye gutora nayindi ntore dushaka gutora usibye ntore Paul Kagame n'umubyeyi banyarwanda hayego we ni mutore banyarwanda amenye impfubyi banyarwanda hayego we amenyindushyi banyarwanda rusizi hoye nyamasheke hoye karenji hoye abasitari bati hoye burusi melodi hoye kibernati hoye kibavati hoye rakifaya taho nta munyarwanda n'umwe ushaka ko azaba ari mu nzu ku murongo umwe tujya mu matora mwese na rakifaya arimo na rakifaya arimo mwakoze indirimbo kuko turi batatu njyewe no kwibwa imana sinzi mbese kwari ukubera kera amatora yajyaga abandi umwana navuye gutora mama kambuza ubu narakuze Fabrice wowe uzavuga umuvugo njyewe ntizawemere gutora muzanyara gutora na Fabrice nyamashe uzagenda iwacu nyamashe dutore abasaza tubasetse n'abakecuru Nese bagushyize mu ntuzi baragutumiye cyangwa uzitumiye Samu yagiye iyo byose yarabiteguye twambwiye ko azaduhagarara nka manager wacu akagenda akadusabira umwanya tukarimba tukavuga n'umuvugo tugatora ubundi tugataha Kigali Wibaze yuko nanjye nzajya muri Nyamasheke Ni ho uzatorera da Nese muzajya mugiye kuririmba iyo ndirimbo cyane rwose Ariko mana we ni ho uzahorera Nese iyo ndirimbo cyane Wazanshyize muri clip Umva ni nziza kuri Waje tukajyana Wazanshyize mu mashusho Harakurikirwa n'izindi ebyiri hariyo tuzahoreza izabihiga izindi ni ukuri janira nese mwakize muri clip uzaze tugushyiremo welcome ariko njye ni mwike mbabwize imyenda yo gutora amatora njye ni mwumva ubutumwa ngiye guha abanyarwanda amatora se yagenze neza ariko yangaya numva ni nk'isabukuru y'umusaza kubera imyaka amaze ku butegetsi umva azaba ari nk'anniversaire kuko ntabwo azabavuga ngo ntimunsi abantu bose baramuzi ibikorwa byiza twagezeho ibiki byose umva azaba ari nk'anniversaire hagiye tuye bwa kabiri bwa kabiri urazi uko njye nari rimwe ndatora dahera kuko baturaga harya abanyeshuri bari mu kiruhuko baba barasi bo barafunze ntabwo ari bara sinzi mu kwa karindwi abanyeshuri bajya barafunze Nese batora abanyeshuri babiga? Se babafunze. Oya namwe mwa muhari muratora. Iyo wujuje imyaka uratora. Ahubwo nta myaka wari wuje. Ntabwo nari nta kabiri. Kwa karindwi kuri 19 niyo nzaba narapfuye. Ako umbere ari byiza. Nzatora nsigaye ndi n'umuhanzi. Ibintu ari uko ari byiza. So azakoze indirimbo ya wenyine. Umva ngiye kuzayikora. Niyo mpamvu nshaka iyo. Yeye wenyine. Aha. Azi kwandika se. Mwana ndarangiza amashuri atazi kwandika. Ese mungani ngo warangije amashuri ari ego se amashuri yo muri iki iyi nararangije pe ni university se cyane ni secondary ako se kwari umuntu ushura kurangiza kwiga tazi kwandika indirimbo oya kwandika indirimbo rega n'ubuhanga ngo yamenye igice cy'ambere n'icya kabiri n'icya gatatu kandi wowe urabizi na refu na refu wagarukiye mu kanga byose ndabyandika wagarukiye mu kanga wagarukiye muri primaire mu kanga
Kose baje bareka nabandi bari kuzamuka babona umwanya biba ari ibintu bitoroshye none se ni mbira ikintu inka ya Bruce Melody ngo yakuguriye yapfuye umva inka yarapfuye ariko naje guhura na Sarongo amereza aho ayo nyisi a ibihumbi 200 ndongera ngura indi nyisimbuza ubwo rero imana niguma kumfasha nzongera mubone ariko n'ukuri ku imana musa uzigaragaza n'ukuri dore igihe cy'amatora kirageze uzunkorereza ndirimbo wanyemere n'ukuri yakona no wa muhungu abanyarwanda tureba dofite yakomeye ndimo zinkaye ntambwati wowe uzambire nesha tuzazikora ngwino rero none hangaha dore waririmbye twatoye twatsinze kandi ntusubire kongera gukora izindi kugira ngo natwe tubone aho tunyura none so ni udakeneye guhanga ni udakeneye guhanga indirimbo mvuye ari kubuza noneho no kuzanza uzamure bahwasi ngwino hano dore dore imana naho ibitagujejeje Oya yaguhaye dore yuko yari kugira King James n'ara namuha ninoza nkase nkubwire umuntu afite nimero za King James akazigwa wamushimira bingana iki kuzimuhasa ni ukumuhuza nawe ashaka ko bihuriye yamuhamagara ntiyitabe ushaka ko mwihuriye yes hari gena namuhamagara ntiyitabe rega buriya abantu bafite akazi kese iyi cyatsi ari nk'abantu b'abanyamakuru bamuhuje nawe nkuko nange bayirana bayago bagizemo uruhare rwo kumuzana Bruce Melody ariko rega uburyo baba washyushye nanga ariko uyu nguyu aba yagize uyu nashyamo imbaraga nkeya nago kanyene ndabizi Konazanye n'umugabo. Dore dore imbogo yaje cyane mu kuri social media. Avuga imbogo dore imana shamba barera. Murose n'umuronya arake ntiwa ucana bakana husemye abantu. Dore imbogo mwahuye mute. Ehe. Kandi tuba mu gipango kimwe. Nyine niho mwahuriye se mwahuriye mu gipango kimwe. Nahoraga mubona kuri social media ariko nifuza kumubona. Unamufana nyumva cyane rwose nkahora nkurikira indirimbo ziwe ubwo rero sinzi ukuntu Imana ihuza abantu ubwo rero harya babantu baranga amazu nabaki abakomisiyoneri umukomisiyoneri abanjyanye mu gipangu kimwe nka vava Mana yanjye si uko umva nahise mpaguma ku kanya bakivuga amafaranga naravuze ati Mana ya mafaranga yame Imana irayama mpita nguma aho ngaho muri iki gipangu nese ubuzima bwa buri munsi ubaye gute ukora iki ku mibereho ya buri munsi muzima bwa buri munsi nari mfite akazi ariko karahagaze ubu nta kazi mfite ahubwo Imana ikuremera akazi mu izina rya Yesu ahubwo abantu bose bankurikiye mu ndangira akazi dore ndashomereye wowe niba ushaka akazi jya gusenga Imana itanga akazi hari Imana igaburira abakene urebe urebe indirimbo yanjye uburyo bayirukankanye Hari Imana itanga akazi, hari Imana itanga amafaranga, hari Imana itanga minivare, hari Imana itanga amashuri. Mbese uyu senze Imana ubona akazi. Naki ngo ubundi wasenze Imana uburiki? Mbese akazi ushaka se nakaye? Hari uwatekere, use nako mu rugo wagakora? Ehe, wakareka. Akazi ushaka nakaye? Akazi kose ni akazi. Akazi kose kaguha amafaranga iriga ni akazi ariko havuyemo mu kabari no mu rugo. Ako kazi Imana si nkashaka. Buriya Imana nayo ntabwo ijya idusuzuguza. Urangiza kwiga wari warize ibijyanye n'iki? Nari narize sayansi aricyo hari makombinemo imibare, ekonomi. Kuba atazi ekonomi n'ubukungu n'ikoranabuhanga ariyo computer science. Uzakabona mu izina kandi warambwiye ko wabonye na buruse kujya muri kaminuza. Azakabona.
Okay, mugani rero wa dore imbogo cy'ambere ni nokusenga. Nokusenga. Ibyo byose bizaza nakiraza. Ibyo byose biraza. Mhm. Papa rero. Noze mukanya ruri kumbwira gahindu wagize kanoze ngo karusagara rusagarura muzi. Rusagara ntago muzi ariko. Ura mugabo wa Mutesi, Pastor Mutesi. None se ko namvisha bavuga ko ngo afite umugore n'abana batanu umuvuga ko ari umugabo wa Mutesi mutemwebe. Nyine bari bagiye gushyingiranwa nawe. Agatabo abana batanu muri Amerika se? Batanu bari baratandukanye n'umugore cyane. Nyine ubwo ntago yaruwe. Nese wewe wababajwe n'iki? Nyine ubwo ntago yaruwe n'ihangana Imana izagira izamuhunga. Nyine cyakubabajwe n'iki? Ikintu cyambaje nakubwiye ngo umuntu wese yapfuye ndababara njyewe. Sibyo nuriya wenyine umuntu wese wapfuye nge ndababara. Nuyu munsi wabimenye. Ubwo nibwo nabibonye n'ejo nabibonyeho gakenyerwa ibyo ari byo. Ako wikundira n'aba diaspora ubusanzwe. Nta bantu bose Imana aremye ndabakunda. Oya cyane cyane aba diaspora. Ushaka ukuntu uriya mugabo yari mwiza kubise. Uriya mugabo se. Ibaze gutandukana n'umugore n'abana ngo ugiye gukora ubukwe ugahita upfa. Abeza baragenda nyine. Nawe uza. Nese ko nagiye mbona umumama ari gukora ibiganiro ari kuvuga ngo ni ukubeshya. Ngo uwo mumama ufite abana batanu ngo bari guturanye hara muri Amerika. Ngo ni ibintu abantu bavuga ngo ni ukubeshya. Ntabwo yapfuye? Nyine ngo uwo mumama ntago bari baratandukanye arahari n'abana. Eh babana. Eh. Sha nangire ayo umugore gutse. Eh? Yaragiye kubana na Pastor Mutesi. Yapfuye yagiye kuza ngo babana. Kandi rero wabyivugiye. Pastor Mutesi. Eh, niwe wabyivugiye ko nusa ko. Ntabwo tubizi uriya mugabo yari mwiza cyane. Imana imwakire mubayo ibyo by'amagambo byo ntahagazeho sinjya kubivuga simbizi. Babari bagiye kubana ari batari bagiye kubana ibyo nibibareba ari kuri ya mugabo yari mwiza kubi. Nese vava ko ari abantu bakunda kubaza amavuta wisiga ngo kubera ukuntu wahindutse. Ahubwo muranyibukije nyaboneka mujye kosimatika hariya mu mujyi. Mu mujyi hariya muri Chique musange amavuta meza aturuka mu Faransa kosimatike beza shop. Sigaye isiga amavuta yo mu Faransa. Nimero zanjye mumamagare ndabahize muranazibagiwe mu rugo niho ziri. 0788465519. Izo ni izanjye utandukanye n'amaririji watera n'ibindi bivuta urabona amavuta meza turutse mu Faransa meza cyane urayisiga nyine mbese ugubwe neza. Hano wasanga byamamaze wo tisiga amavuta yawe. Ese moko ngiye wari amavuta ukuntu ahenda. Naguze ariko abahenze nyine cyane utaza kugira ngo urageranye na bya bideshe bana amavuta meza yaje yizewe yaje yazengurutse ku mipaka azi afite mbese ubuziranenge igihugu cyabanje kuyasuzuma yemewe n'amategeko. Ni meza nange ufite honoshi nawe wayisizeho se? Oya ntabwo nayisizeho gusa nakoragamo. Nese ko kimwamamaza ibintu mutisizeho ubwo abantu bari naguzeho ariko Nawe bibazaga amavuta wisize bamenye ko ari aho wayakuye. Nawe guse ejo bundi vuba vuba ntabwo ari kera. Kuva gusiga ari umuki wisiga amavuta y'amafaransa. Nyine hari ukuntu umuntu akubera nka marene nk'amavuta ya 50 cyangwa 60 akaba yayaguhera 30. Kubera ko aba agukunda. Kumva iterambere vuba yagezeho we y'amavuta 30. Ya 30. None se vava. Muri iriya noze umuntu nigeze kubona ninde muri gushwanara noze ni yakamwana ni kanyombya ninde byo mu rwanara nawe muvuga ibishego kucyugera mu bishego kuri ni banzovu ngo bavuga ibishego kise ni wowe mbona uri ku mwambo uri gushaka gukora mu makabutura ubwo n'amapana cyane ya mafilimu gusa si fisi samatamba nari babasize wasanga ari fisi umubyibushye wajye kumusuriwe kwakoze filime irani filime da irani filime iwe ni ese bira bintu kucyubikina wagiye iyo tubikinye se umuntu akubwiye ati muhagarare ufate gutyo urungurukemo gutya kasi kirisa ntujye ubona nyina muhagira muri filime mwibasa wese atwamye mwibasa ati nyuhagira sinamuhagira bose akakuba ari muri filime ariko bari babitse bamagara bakambwira ngo ariko jwe ngo wagiye muri filime gute ni fisi na ni wagiye uri amuhu ugiye mu cyumba ngo nibajye mu marushanwa yo kurya ariko nanjye nagiye gutya ya musire muri gato ibyo kurya simbimenye muri gato wavuze mu mayetaje y'abandi muri hoteli bakeneye filime ngo ni nese wagiye kurunguruka n'ukunangana kuri urabona gasikiri se wari kumurungurukamo ahubwo
Sikiri se murangana. Reba ko nanga. Sikiri nitungana ariko boss nambira ati fata gutya mu mureta mbonere fata gutya. Wese kugiyemera ko bamurungurukamo. Narakubwira ngo ufungure se nzizafungura. Ese nturabona nabakenye amasume mu ntuza. Uziko bebo nakaza atako. Nyine nturabona nabakenye amasume muri filime nturababona. Ari amasume ariko gufata wowe ibira ntaga bari byo nawe. Ntaga bari byo se. Umuntu yambaye boss. Akaba yambaye bogusa nawe yemera ko bamurunguruka. Nu, mirwano yabagore nukubiranduka tuzibirindura hasi yarabiretse byo ni fabya ni je ne akatanye mujye mujya kuri YouTube mwe muturacya ababyeyi mama wari wamubona kuri YouTube numuse numwe wajukanuka njewe mama umushaka hiki umva nkubwira bira wowe nokabyite ibyo kuri social media wowe wasigeze murabize eh azibeshye zongereze mwongoze nabi uje unwa nkeya nizijya kukunyobereza aho zikuyobere zikuyobereshe hiki Nu e să joie cu ajuki tonda. E să mura la rufte wa ishi zehe. Cyangwa nuko inyuma ya kamera ari abahungu. Imana iravuga ngo bantu mujye na mugasaba amazu mwagiye musaba urukundo ubunda amazu nibiki mwa akuburi urukundo n'ubwo rwanda si wumva se wari wababwiye wowe uhora uvuga amazu wagiye ushaka umuntu ngo rangiye uko yameze kose ariko afite inzu akomenye utinya ubukode nese ubureka ngubwira ari umugabo ubona ko nyine mutahuza we nibyo sura nago byitayo nwo yaba ari ku sura nyabaki yaba ari gikara yaba ari inzobe nakaze kare kwapfa kuba afite intuzi inzu nese wo zajyana iki Mbere yo kuvuga ngo ufite inzu wowe wajyane. Nzajyane byambiko. Eh byambiko. Mucyara ariko ngo abakobwa niho bijyanira ibintu. Matora. Matera. Masafuriya, amateremusi ibintu byose. Umukobwa niho bitwara. Nese nta siko bigendaho. Nta nta muntu ujyana matera. Ngo. Asore binabara nakoye buryo. Ugomba kuyizana ibihumbi 50 ndiva nakagira nka hariya. Matera kintu wazuvuka ku mugabo. No no uri gusavinga wowe wari uzuzagera. Amakuru meza neza ukayazana. Shayina na kimwe.
bagenda n'umutwe gusa bajyana inzara mwarakize mwebwe mujya mwishara mwisega kandi nawe warageze Kigali nageze Kigali nago kijyanye matemba njewe imana ya mumugo wa Kigali ya mu cyaro nta mugore utwiye gusiga uburiri n'ibi saspa byose amashuka n'iki aso ugenda ukabwira umugabo ngo nakwereka uburiri yashashe cyane wowe ubusasa ahubwo uguzagura materani kitwa n'ubwo ugenda ugasasa ukajyana amafarise yawe ibitenge n'imyenda n'amastafura y'amateremusi ukanasasa ugasa amashuka meza n'ibikuvurire byiza ne n'uvuje se bajya ni gare naho nzi ngo ni mu majyepfo niyo nigeze kareka witubeshyera anyone mwese mujyana iki na gari gare umva mwe mutwarike se kwe tujyana ibintu byose haba matera bitewe n'urukundo mufite wajyana igare nyine ni nk'ibi kimwe mutwara ko tujyana imodoka ariko ye imodoka subwo igare n'ubwiza nagari igare yagobora neza oya tujyana imodoka matera amavarise ibyombo ibintu byose bikeneye mu nzu ubwo umugabo waza n'umutwe gose waba ukijyana umugabo umusanga mu nzu n'ibitanda arabikoresheje umugabo aguhereza ye byose arabikoresheje se bimeze bigara kandi umugabo murasezana n'agakoresha igitanda gihwanye na matora uzabona niba ari igitanda kijya mu matora y'ibihumbi ijana na mirongo itanu nibyo nyine ubwo ubu wakoresha igitanda ukajyana na matera gusa iyo ujyanye ubwo ujyana ka ya yindi nini cyane ya yindi nini nyine iry'itanu bibaye ariko iry'itanu samuraye mwumva abagore b'itanu bibaye bimeze neza cyane Kigali ho bajyana inzara isake isake ujya waje gusaba isake bayijyana hari n'isake baguha wa mugani nyoko bukwe muzarya mugezi wanyu mu bukwe se hari isake bakuzanira ku iparato iri kumwe n'ibintu byose n'ibitunguru ibintu byose hano iyo urira aho ngaho ariko ibita bayikiri nzima bikiri nzima nyine niyo murya nyine mumaze kugerayo nyine bugacya mu gitondo mukayipfura mukayirya mbese bavuga ko nushakira inaha ibyo ukeka mu cyari inaha atari ko bigenda ni akazi kabo njye uzantume igare ryo ntajya nzajyana uzamwaka iki wowe uzamwaka inzu gusa matera n'ibindi byose ubyijyana mugabo birazwi ko ariwe wubaka inzu agatanga mukodesheje se ntabwo wakwemera mukodesha ibiki ese nutabona ufite inzu ntabwo uzashaka nshaka njya hehe bakofi nese rega mbwire ububonye inzu aka kanya umuntu akatakubwira ati ngenda yifite vayo tugende wagenda nagende adafite ubushobozi bwo bukwe tukagenderaho akishye shava bakunda inzu pe niyo yaba ari akagonzo niyo yaba ingana nka wese niyo yaba ingana n'ikiraro cy'ingurube apfa kuba ari iyanjye ntawe uza kumpagara hejuru mbese vuba dusoza abwira abantu ahantu basanga ziriya ndirimbo zawe si kuri vava tivi shose hari ahandi bagukorere na sabusikwayibu bazirebe iyo indi mwaririmbye muzayisohora ryari ejo munsi w'ejo izabiri hanze cyangwa se ugeze ku wa gatanu ntitubisoreje tuzasohoka ku gatandatu intera ari kuzamuka ageraho ni nziza cyane ariko ntareka juno juno we yereka juno rega aramukunda aramukunda iki se kandi yaravuze ngo narekeraho nta mana afite urasa agiye kumurega ko yamutsinda impano se ninde wabivuze njyewe umukobwa yirirwa ndirimba juno niko yavuze ni ukuri uko imana ngiye ndirimbira umuhungu akambwira ngo rekeraho nta mana ufite na kiriya kirahura nagisoseramo kubera ibimwaro no kumwaragurika njyewe King James oya ariko wumva urukundo nuzamuririmbira se King James ese wowe uzaririmba nuza King James njye ntareka reka turaje tuyishyire hanze da ariko njyewe ntiyabi akanye ngo nagazamuririmba ziriya ndirimbo ziwe nazumvise ku myaka cumi n'itanu cya gihe abantu batangira kujya muri amuru doresansi ziriya ndirimbo zarampfashaga amuru doresansi ni ibiki ubwo rero wakuze ukundana cyane amuru doresansi amuru ntabwo uzi icyo ari cyo gukunda umuntu ukareka ukapfa wari wakunda umuntu ukararurira ngo ikibazo aje uwaye vava yarabwo urarurira neza yashuka gato cyane ntanasinzira ahubwo iminsi igaye yose mbese ubwo umuhungu we ko umukunda we mbese ubwo burizwa ni iki burizwa nyine ko yakwanze mbese akwanze abandi bahuzi baranze kwitaba telefone ntabwo gusa ukayiturira ukarira nyine ukagagara
Akose nibira kubaho wowe. Kwanga kubivuga. Mwe murara murira nge nango narizwa n'umuhungu ndare ndi. Aha, urarira ganturira ugasara aho ukaburana. Na muntu utajyurira. Ha, bose wa uremye muti. Ugasaruka kaunda. Igeze kujyana nabakwizera no mu bukwe. Eh. Turi kumwe na kamana. Aje nagiye kwakira ikiganiro. Tugezeho dusanga nyina abantu twe tugiye kuraba umuko bahagaze ku marembo bahungu wa bose bakoze uko bahagaze ku marembo bari guhabana ikasi nuko ubwo rero kamana nyina yari ari kwishaka ibiganiro akomeje agira rusizi ngira kamana ni kamana we mudore wa musore nakunda katesi ni nguriye uwo musore ni wanya ariko nese yaramuzi nawe yamukunze nawe yaramuzi uwo musore twagiye wabanye nagiye kumusaba ibiganiro cyangwa ni wa musore nigeze kumva uvuga kwa yago ari warakunze wiwanyu kose siwe byashoboka kandi ujya ku musore mwari mwabure muri ubwo bukwe kujya aho ngo hari warahuga mu bwo bukwe iwabo eh bwari ubwe bwe wabo nese kuva wagiye Kigali na mungu arakora ngo azaje amwaka ikiganiro kanze tsape kuva wagera kuva wagera inaha na musore w'i Kigali murakundana reka nta nuwo njya mbona njye gusa no Eu sunt o mohong, sau o mohong, se mgara cu unde ni oare mukunze wawe. Îmi va așa, se na, cu genar, din ce ramu de asta la bire. Și au acum de uga subira mori, de vis. De ca du soze, du se zera de la banu, bat curi ce acu la divine TV show. Ne-au un munuft acazi, agai joaieze, joaieze la vasava cazi. Cine du munuft în numele zac, nu ce msi? Azimuhe, ce anga la huze. Nu am bani la brus, mele, anuze, muze, cum da bude. Nu am bani la mun da bude. Ariko bana we. So ufite nimero ze ngemeruka muvuga na. Wagi umuntu aramumbonera mbwiye. Nura mubona. Ngaseho ku cyane singi wombwira afite imodoka yo mukara nziza. Uhita umusanga. Bava nge ndahagaza paka mubonye mukubwira. Yego muti wa modoka. Nago ngo ni bura pass. Sawa kongera cyo mwadukurikiraga reka mugende mukande subscribe share and comment naho ubutaha reka ngira akantu kamwe mvuga umva ndasuza abashuti banje bose aho muva mukagera ndabizi yuko amwe mwatangiye kumpamagara hari umuntu wamagaye mu gitondo vava ya filimi twakoze no kwa yandise yafisi ya ndi amafisi turi mu marushanwa ngo no mu mafilimi batangiye bavuga tijwe ibintu noneho ngo watangiye nibiki mana yanjye nyine aba cana cyane cyane Nu e bine, nu se numește bine, pentru că na filme nu te narezi cu ze. Ugorul va tânge, am băzat să joace zilele, va tânge nevici. Nu e bine, na tânge, nu e bine, nu e bine, am de amra cu niente, dar mă vina. De sus, dar niște lucruri se trăi gânde. Ha, va primele, secundele, în dețe n-am soje. Mă corește, ia subscribe, dar vizi eu cum muzică cum am agara. Umva, muzicieri înger, umva. Bose badike na comment, abakunzi ba muri comment. Abakunzi banje bose bose no muri comment mwandike. Ndabashimiye. Naho utaha. See you again. See you.